bari kuri moto ubona ngo eh nari nde kuri moto mbona umudayimoni aratambutse ndatokesha ngo mu izina rya Yesu amaso ku maso cyo cyabonye amaso ku maso ndamubona ariko nabaye gutya nabaye nku winjiye mu mwuka mbona ikintu kinciye imbere nsa nuvuyemo nongera nsubira mu mubiri ndangije nibwo numvishijwe abantu bose bakiranuka suko ibyaha baba bumva bibateye iseseme ahubwo barabireba satana yabereka ko ibyaha ari byiza ahubwo bakibuka ko hari urukundo imana yabakirarugishashye kigishashye ubonanyizeho umuntu nyamuntu physically mamubona rwose atambuka nk'umurabyo cyambwe ko ari umudayimoni kongiye kubaha ikaze mwese mudukurikiranye twizere ko mumeze neza twizere ko muri amahoro n'umugisha ukomeye kubyuka ugasanga uhume kumukabazima cyangwa se kwiruka kawiriwe muri shuguri z'akazi aho ujya hose ugasanga uracyari muzima hari benshi baba babuze ubuzima wowe kugihare hari byinshi ari shimwe rikomeye hari impamvu Imana iba yagusigaje ni ku musale live tubahaye ikaze mwese dushimira abantu bamaze gukora subscribe bagenda biyongeraho umunsi kundi turabikunda cyane kandi Imana y'amahoro ibaho umugisha tugwaye ikaze turabasohoje mu izina rya Yesu umeze neza turatangira usenga kugira ngo twongi tuganire ari ikiganiro cyiza kiyobowe n'umwuka w'Imana kadusenga Imana Imana data wa twese uri mu ijuru Imana yera kandi Imana ikiranuka Imana ifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi turagushimiye ko wabanye natwe ukaturinda ukaturengera ukaba mu ruhande rwacu tukaba tugejeje amasaha turi bazima izina ryawe nirihimbazwe uyu mwanya rero turi mu murimo wawe turi mu kiganiro turakwinginze kugira ngo ururuke ubane natwe ube mu ruhande rwacu mu izina rya Yesu Kristo tugushimiye kuri budushyigikire kandi ukatugirira neza mu izina rya Yesu Kristo tubyambaje amen urakoze cyane kubw'iryo sengesho turimo turaganira nande ku batakuzi nyemaze kukumenya amazina amazina nitwa Niyo nzima vensa bakunze kunyita umuhungu wa boss umuhungu wa boss boss ni ukuvuga ni nduo boss ni imana nyirururembo twerekezamo yego gakiza wakijwe nka ryari ntabwo nakijijwe kera cyane ariko nta nubwo ari hafi cyane nakijijwe 2007 2007 haciyemo igihe nari maze imyaka 2 ngi mbatijwe urumva ko tungana mu by'agakiza niki kigushoboza kuguma mu gakiza urabona ko benshi baranyereye baraguye bavuye mu rwose niki kigushoboza ngewe ikintu kinshoboza kuguma mu gakiza bajya bavuga ngo iyo wibagiwe amateka wica amategeko wibagiwe amateka wica amategeko rero ikintu gituma nguma mu gakiza nkumva nkomeza kubana n'Imana no gutindana nayo ijambo Dawidi yavuze aravuga ngo nibutse iminsi ya kera yego aravuga ngo nkuramburiye amaboko bisobanuye ngo Dawidi we kuguhereza Imana icyubahiro ntabwo arindira kuba bimubwira ahubwo ayihereza icyubahiro yibutse iminsi ya kera yaba agenda akibuka iminsi ya kera yihereza iki icyubahiro nanjye rero iyo nibutse iminsi ya kera nkibuka aho Imana yankuye nkibuka uburyo Imana yabanye nanjye nkibuka ibintu bikomeye nagiye nsimbuka mpita numva bisema kunamba kuki kumana ufite ubuhamya busa nk'ubukomeye mosaha Imana yagukuye hari abihamagara bari abasinzi bari mu buruhe bw'ibyaha nawe hari nk'ibyo wibuka ushobora kudusangizaho nk'umunota umwe cy'amasegonda ntabwo njya ngira ubugugu bwo kuvuga aho Yesu yankuye yego rwose kuko Yesu ni umugabo mwiza njya ndyoherwa nkanabwira abantu ati ni rwiyemeza mirimo watsindiye isoko ryo kuturengera Yesu rero yankuye ahantu habi mu byaha mu hantu yankuye harimo ahantu hamwe hari hababaje mu businzi nari umusinzi wa wundi uzi kunywa nyine nkanywa nkazihamya kazi hamya cyakabiri yankuye ku itabi
harimo itabi risanzwe n'urumogi. Eh? Ko yagufaye ubundi hari umuntu abantu bavuga ngo itabi umuntu ntajya apfa kurireka. Nge namwe itabi ku buryo nashoboraga kuba ndi no kugenda muhanda ngatoraga pisi kitabe nkarimo. Mana yakugiriye neza nishye. Oya Yesu yageze neza. Hari nk'abantu ubu ngubu bakijwe bakongera bagasubira ku itabi bakavuga ngo byaranze pe. Bo wababwira iki? Ikintu nababwira ibyaha iyo wabihaye urwaho ntabwo bibiha. Na niyo mpamvu n'Imana ijye ducisha mu bigeragezo bitandukanye ikemera ko hari ibintu bitugeraho ntabwo Imana ibitwanga ahubwo ibigira ngo irebe urukundo tugize dute tuyikunda. Iyo usomye Bibiliya usanga mu itangiriro usanga hari aho Imana yabwiye Aburahamu iramubwira ngo Aburahamu urankunda. Aburahamu abwira Imana ngo ndagukunda. Imana iramubwira ngo niba unkunda rero fata umwana wawe Isaka, umwana w'ikinege, umwana wabyaye ushaje, umwana wabonye umukeneye, noneho nurangiza ujye kumuntambira. Ntabwo byari byoroshye ariko Aburahamu yumviye Imana atari uko gutamba Isaka byoroshye, ahubwo yumvira Imana kuko yumvaga Imana ariyo yamuhaye Isaka, kandi bishoboka ko ashobora no kumara kumutamba no mu ivu rya Isaka hakavamo undi Isaka kubera icyizere yari afitiye Imana. Kwizera Imana nibyo bishobora gutuma umuntu areka ibyo yakundaga, harimo kunywa itabi, usambanya bene nk'ibyo. Yego. Ni umugisha kubona umuntu rwose w'igikwere, reka mvuge gutyo, uhagaze neza uri fit uvuga Imana gutya. Abagabo mungana benshi ni abasinzi, umubwiye no kureka inzoga yakwica avuga ati inzoga nta n'ikibazo, kandi tuba tubabona no mu matorero. Ubibona ute ko aba bantu tusigaye tubona abapasiteri basigaye banywa amayoga abo bafatana ngo besukurutse abantu twari tubizeye? Ubibona gute? Ntagakiza kakayutse ndi imbere y'Imana yo mu ijuru, nta mudayimoni ngira. Muririmbyi korasi yararimbye aravuga ngo mw'Egiputa sinzasubirayo, nabariyo mana ugira ute ubatabara. Nta n'umudayimoni ujya untera umbwira ngo kunywa inzoga, niba ari ikintu nanasuzugura, niba ari ikintu navuyeho nkumva nanagipinga, nkumva nshimye Imana, ni inzoga. Kuko inzoga zituma umuntu asuzugurwa, zituma umuntu icyubahiro yari afite acyamburwa, zituma umuntu ntawifuza kukugira inshuti, zituma umuntu mugenda nakifuza ko mwatandukana kubera inzoga. Kubera inzoga rero abantu banteza amatwi bakigenda bashaka gusubira muri Egiputa banywa inzoga, icyo nababwira ko bakwiye kwihangana. Buriya gukurikira Imana harimo kwindi kitwa kwihangana. Abantu bose bakiranuka si uko ibyaha baba bumva bibateye isesemi, ahubwo barabireba Satana yabereka ko ibyaha ari byiza, ahubwo bakibuka ko hari urukundo Imana yabakunze, bakibuka aho Imana yabakuye, barangiza bakazinukwa ibyaha. Uvuga iki ku bantu bageze I Kanani cyangwa se bageze mu bisubizo bakagwa, kandi imbere bagisenga bavuga ati Imana nungeza kuri iki none nzagukorera bikomeye? Urakoze cyane, uvuza akantu keza. Maze iminsi nganiraho n'abantu. Hari abantu bamaze gusubizwa, bamaze kugera mu bisubizo, kandi mbere baratitirizaga Imana, barasengaga, barakiranukaga, ariko uyu munsi wa none bakaba batakibikora. Abo nabita nk'abantu bitwa inkerabuheri. Inkerabuheri. Urumva inkerabuheri. Urumva hari abantu dufite ubona hari akantu gato yisumbuyeho, uwo munsi akumva agakiza yakarambika, akumva ngo yagendera mu bintu ngo byo hejuru by'igisirimu, mbese ibyo yagenderagamo byari biciriritse. Ariko nge ndi imbere y'abantu banteze amatwi, niba ari ikintu gituma usirimuka no kumenya Yesu cyane, Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe. Niba ari ikintu gituma umuntu asirimuka akaba umusirimu no kumenya nde Yesu. Yesu iyo yagusirimu yaragusirimura. Hari izindi mbaraga zirimo kugenda zirwanya abera b'Imana bari mu isi, ugasanga ngo hari imbaraga abapasiteri bafite, ngo hari iki abantu barakuraho imbaraga zo kurwanya izo mbaraga zindi zigenda zirwanya abera b'Imana? Ntabwo izo mbaraga zirwanya abera b'Imana, kuko imbaraga z'Imana ziri hejuru y'imbaraga zose.
ako turabona nk'umuntu ari mu pasteur ukomeje tukumva ngo yafunzwe turabona umuntu wo tukumva ngo mu byumba byo byakiramo abakozi imana abasambanyirizamo mu deliverance ni ibintu bikomeye urabona ko ari imbaraga zikurwanya abera b'imana urabona abantu benshi barimo kugendera mu bintu bya karabaye cyangwa ibintu byo kumva ko bashaka ku kuba abantu baba bahitinze yego muri kwa guhitinga rero bamwe barashaka kwihutisha ibintu ndetse bamwe ugasanga barasenga ariko bagashaka guhita bihutisha iyo bashaka kujya niba ari amasezerano Imana yabahaye bagashaka uburyo bayihutisha kandi bari gukiranirwa bamwe niba usanga rero bari abantu basenga barangiza bakabona ko imbaraga z'Imana mbese bagasa n'abapfobeje imbaraga z'Imana bakumva ko imbaraga z'Imana zitari gukora nk'uko bashaka bagashaka guhita bajya gushaka izindi mbaraga akura byemera ko ziba izo zindi mbaraga imbaraga zirahari barazikoresha n'imyuka mibi igenda mu bantu jo nibwo nabikumbanye ngo ari kuri moto ubona ngo narinde kuri moto mbona umudayimoni aratambutse ndatokesha ngo mu izina rya Yesu amaso ku maso cyo cyabonye mu maso ndamubona ariko nabaye gutya nabaye nku winjiye mu mwuka mbona ikintu kinciye imbere nsa nuvuyemo nongera nsubira mu mubiri ndangije nibwo numvishijwe irimbira ngo uriya ni umudayimoni yashaka kubateza impanuka ni ukuvuga ko aha hose tugenda mu mabwata abantu bajyamo iki habarimo izindi habarimo abadayimoni hariya haba hari izindi mbaraga zidasanzwe yego ariko icyo nakubwira cyo nuko uko byagenda kose imbaraga z'Imana ziranesha zimirizo zose ubwo se umuntu yabwirwa n'iki ukumu niba we urasenga wabashe kubona anyuzeho udasenga ubwo ntari giye tunyura ku bantu tukabajyana abashuti tutabizi udasenga ashobora no kutamubona cyangwa se yanamubona ari gihe abantu badasenga babona ibintu bakumva ko ari ibintu bibiriho bakabifata nk'ibintu bisanzwe ariko bidasanzwe wewe wari uri ku kamotumanuka hano uzano kicukiro se namanuka gakicukiro mvuye hari ku kiraro nsa nukomeza njya muri rompo kino kiraro gishyashye kigishyashye ubonanyizeho umuntu nyamuntu fizikali mamubona rwose atambuka nk'umurabyo hayi cyambwe ko ari umudayimoni nsa nugarutse mu mubiri gutya narashakishije sinamubona kuramubura hakuzi ko ari ibintu bye bivugwa ngahantu ngo ni ku mukobwa mwiza ngo ubone umukobwa ngo uyimukatiye imodoka ikarenga abantu bakabigira imikino ariko hari abadayimoni hari abantu bagenda mu isi y'abazima atari abantu erega uko Imana ikora ifite abakozi na marayika w'Imana ajya akabonekera abantu yego bivuze ngo na satana arakora n'abadayimoni be barakora barakora kandi bakora ku manywa na nijoro bisobanuye rero ngo izo mbaraga zirahari z'abadayimoni nta kindi gikwiriye kubizera Imana no gusenga kugira ngo tuneshe ariko se uvuze kunesha kandi uvuze ikintu cyiza twese dukeneye kunesha hari n'abajya mu masengesho bakivamo ubwo bakaneshwa turakora iki kugira tugumye tunesha kugeza igihe Kristo azazira ndagira ngo nkubwire rero buryo aho umuntu yatinze asanaho yutinze iruhande rw'Imana usa n'Imana yego yutinze mu magambo ubu munyabagambo yego yutinze mu basambanyi ubu musambanyi yego mbese aho utinze usanaho duhunga icyaha dutindane n'Imana duhunge n'ibigare bitujyana ahantu habi cyane uko dutindana n'Imana niko duhabwa imbaraga zo kunesha mukozi Imana tuzabahindura gute nitubahunga tuzabahindura gute urumva ari umuntu ugendana nawe ukabizi ko ari ibyaha bimunesha ubwo nitumuhunga si tuzaba tumutaye mu maboko mabi kumuhunga ntibivuze ko mutahura ngo umuganirize ijambo ry'Imana cyangwa se umuhuguri ariko nta nubwo bivuze yuko najya mu kabari muzajyana mukicara namo kugira ngo muhindure najya no gusambana uzamuherekeza kugira ngo muhindure ahubwo nureba n'abazaguhindura cyane tugomba kubahindura aho tugomba kubahindurira ariko aho tutagomba kujya ntitugire dute dituhaje kuko hari ijambo rivuga ngo mbwire uwo mugendana nkubwire wariwe yego ni ijambo rikomeye ryumvikana
kuba umuntu ashaka kumenya gusa akamenya inshuti yawe agahita amenya uwuriwe akamenya ikigare mugendana ikindi nabonye wambaye impeta ni byiza iyo nakiriye umuntu uri mariye biranezeza cyane abona ko divorce ziri kugenda zizamuka ngira ngo ari n'akavideo nibishoboka ndaturakanyuzaho mu papa yagiye kugunga umugore we rwose agiye kumuhuza n'igikuta babanye basezeranye izi nzangano ziraterwa n'iki kubashakanye ese byahozeho cyane ibintu bishyashye ese ku mwuka w'abasenga urabona ko ni satani wagiye mu bantu cyangwa se ni ibibazo wenda birimo gutuma abantu bashwana kugeza naho bakicana abagira ibibazo bose ntabwo bica abandi ahubwo twavuga ko ari umwuka wa satani ahubwo icyo twabwira abantu baduteze amatwi nibahunge gute nibahunge ari umukozi w'Imana duherutse kuba turi kuganira ari kuganiriza abantu ijambo ry'Imana rivuga ngo kwimuka kwimuka abantu nibimuke bave muri Egiputa baje Kanani bitari ibyo hanze ni habi kusanga se no mubarokore birimo gusa ama divorce no mubarokore ngo namufasha nshinyuma ngo ya none se umurokore nindi buriya mu rusengero ntabwo harimo abarokore gusa mu rusengero harimo abarokore n'abapagani niyo mpamvu bibiliya yo bivuga neza ngo itorero ry'Imana ryubatse ku rutare naho amarembo y'ikuzimu yazikuka ntazagira ate ntazarishobora itorero rero Imana irirebera mu ki mu mwuka inirizi ntabwo uko tubona abantu baririmba muri korali bisobanuye ko ari abarokore kuko ushobora gusanga aririmba ari umurozi ushobora gusanga aririmba ari umusambanyi Imana ikabyemera irabyemera siyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo mureke urukungu rukurane n'amasaka yego ntimwirirwe mururandura amasaka atarera mureke byere amasaka yume noneho mu gihe cyo gusarura tuzasarura tubitandukanye ni ukuri bivuze ngo Yesu abo bantu azatandukanya umukiranutsi n'umupagana ageze ate aje gutwara itorero tuzasengana nabo tugendane mu byumba nabo bahanure ndetse ariko Imana ibabara nk'urukungu ibabara nk'urukungu birakomeye cyane ku kindi wenda nakubaza gishobora gutanga inkomezi ku mukristo mukristo w'iki gihe yitwara ate icyo nabwira abakristo bateze amatwi nababwira ko icyo bakwiriye cya mbere no kugira kwihangana kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo hahirwe umuntu wihangana akageza imperuka ngo ni uzakizwa bivuze ngo ntiwakizwa utihanganye nta nubwo wakihangana uyu munsi bivugize ngo wakijijwe biragusaba kwihangana atari none gusa atari nejo bundi gusa ahubwo ukageza kuki ku mperuka ku buryo ushobora kwihanganira umugabo wawe akagukubita ntiwahukane turacyaye kuri ka kantu dufite abarokore benshi baba mama baba basenga bubaha Imana bagahura n'ibigeragezo bitandukanye abagabo bakabakubita bakabaraza hanze bakabirukana ariko bakihangana bagakomeza bakabana nabo kuko baba bazi ko Imana ari izarangiza iki urugamba umukiranutsi rero cyangwa se umurokore yahuye n'urugamba ntabwo yifatira imyanzuro twagiye tubona ariko abantu bapfa abantu barababwiye ati wahunze nyakugira Imana wahunze akanga bikarangira apfiriye muri urwo rugo asenga wenda ibyo simbizi sinabihagararaho ariko akavuga ati si nturugo rwanjye kwenda kubwa umuco kubwa gusenya n'ikimwaro iki nanone atinda ni icyaha kuba nata umugabo wanjye abantu basenga rero batandukanye n'abandi hari umuntu umwe wavuze aravuga ngo niwirukankana umuntu usenga uzasigaza imbaraga zizagira zite zizakugarura umuntu usenga rero ni umuntu udasanzwe ni ubwoko butura ukwabo
Imana ishimwe cyane. Bibiliya yaravuze ngo nta rindi shyanga rifite Imana imeze nk'Imana twiringi. Iyo wakiranutse uko wizeye Imana urayibona. Saduraka na Meshaki na Bedenego bavuze amagambo akomeye bayabwira Nebukadinezari baramubwira ngo tuzi ko Imana yacu ishobora kudukiza. Baravuga ngo kandi nawe itadukiza. Ntabwo twapfukamira iki kigishushanyo. Bisobanuye ngo twebwe turabyemera ko ishobora kwemera ko ibibazo duhura nabyo. Ariko niyo twapfa twakemera tugapfa ariko tukajya hehe mwiju. Yego. Niho mukiranutsa bera umukiranutsi ubundi abazi ko hano ku isi atari wabo. Umuntu uzabona yararyohewe n'isi buri gihe ukabona kunza isi cyane nta hantu Imana ishobora kumukoza ngo arungure cyavuge ati ndumva nkumbuye gakondo yo mwijuru uje umenya ko atari mwene so. Mwene so burya nukumbura gakondo. Mwene so ni wawe nduguhereza ubuhamya akakubwira ati hari igihe Imana yancishije ahantu numva ndi kuyibwira ngo inyeze nitahire. Kuko abazi ko ahantu azajya ari hehe ari heza. Sifa kwa Mungu. Amen. Nibyo aho tujya niho heza kandi abageze ngo baragwiriye kandi baranezerewe. Amen. Ariko nanone yisi irimo urugamba rukomeye. Rero dukwiriye kumva amagambo ava muri mwebwe abakozi b'Imana babimaze imyaka irenze 10 ni imyaka iba ari myinshi cyane ko ari ibyo wahuye nabyo ubinesheshe iki. Wenda watubwa nk'ikigeragezo wahuye nabyo cyaje kugusubiza inyuma ukatubwa n'uko wakinesheje tugasoza dusengera abantu kukamasara. Ibigeragezo nahuye nabyo ni byinshi kandi n'ubundi acyanahura nabyo. Kuko ibigeragezo byo tuzahura nabyo mpaka Yesu aje gutwara itorero. Kuko impamvu mbivuga nuko mwisi atari wacu. Abaririmbyi bajya baririmba bakavuga ngo mwisi ni icumbi. Kandi mwicumbi burya uzakurikirana amakuru niba utaranaribayemo iyo umuntu aririmo arigeragerezwamo cyane arigeragerezwamo. Rero impamvu icumbi atari ryiza nuko nyine urihangayikiramo ntabwo biba byoroshye mbese uburirimo atari wawe. Yego. Impamvu rero duhura n'ibibazo tugahura n'intambara nuko mwisi atari iwacu. Rero ndabwira abantu banteze amatwi ni icyo dukwiriye no kwihangana tukasenga Imana tugasenga nyagusenga buriya no muri no minsi abaterana bose ngo barasenga siko bose Imana ibumva. Yego. Siko Imana ibumva tugasenga. Bibiliya yaravuze ngo igihe kiraje kandi kirasohoye abasenga data mukuri no mu mwuka bari bo bamusenga. Tugasengera Imana mukuri no mu mwuka nidusengera Imana mukuri no mu mwuka byose bizemera. Imana izadushoboza. Yego. Imana izambika abantu bayo imbaraga. Imana izagira aho ibakurigire naho ibageze. Nibyo. Hari ijambo nkunda riba muri Zaburi ya 84 umurongo wa 6 rivuga ngo hahirwa umuntu yifitemo imbaraga. Yego. Kandi hahirwa abafite mu mitima yabo inzira zijya Isiyoni. Yego. Bibiliya ivuga ngo iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka bagihindura ahantu h'amasoko. Nibyo. Rero nta kindi gikwiye kuba kitunezeza. Dukwiye kunezezwa n'uko Imana yicaye muri twebwe. Yego. Yesu ashimwe cyane. Wakumva hari ikintu gishaka kuyimura ukagihunga. Yego. Ubwo ndimo nabwira abantu banteze amatwi wakumva ari ikintu gishaka kwimura Imana muri wowe ukagihunga. Hari ubwo abantu bakwiteteshaho bakakubwira ngo turabona ngo umeze neza ngo usobanutse ariko wadusobanuye ni Yesu. Nibyo. Tukomba rero guhora tumuzirikana. Wo wanesheje gute wenda niba warahuye nk'ikigezo cy'ubukene wakinesheje ute niba warigeze guhura nacyo reka. Nahuye n'ibigeragezo bitandukanye igikomeye noneho cyane. Ariko ikigeragezo nahuye nacyo gikomeye cyane nigeze ngeragezwa n'umuntu muntu aranyanga anziriza ko ndi umurokore. Yego. Arabinyereka rwose arandwanya ku buryo nza kuba mu mubiri ntiringiye Imana nkava mu mwuka nkajya mu mubiri nari kuva no mu byizerwa. Kuko yari afite imbaraga zishobora kumbuza gusenga cyane. Afite uburyo bwose ashobora gutuma ntajya gusenga. Ariko icyo gihe Imana yampaye imbaraga navuga ko nabayeho nasenze nk'umuntu se
nk'umuntu wivuyeho yego sinatinye ibyari kunkangisha mba hafi y'Imana icyo giye navuga ko ari Imana yampaye imbaraga kugira ngo mbashe kurwana nicyo kigeragezo kandi ngire nte nkinesha rero Imana yaranshoboje ndarurwana urwo rugamba ndarunesha aza guhindukira hari jambo barakore bajya kunda kuvuga ngo bazatugarukira nti tuzabagarukira yego yaje kungarukira avuga neza anyereka ko ndi umuntu mwiza ndi umukozi w'Imana nanye mpereza Imana icyubahiro ndavuga ngo Mana ni wowe ugize ute ni wowe ubikoze unesheje Imana rero yagiye inshoboza aho atandukanye naciye mu bigeragezo byinshi byose umuntu atakirwa avuga uyu mwanya ngo abirangize kuko turacyafite igihe cyo kuvuga Imana n'ubundi tuzabivuga duha abantu buhamya tubabwira aho Yesu yagiye adukura ariko icyo nakomeza mbwira abantu nuko Yesu ari umwami kandi nta watakura umuntu nta naho atamugeza reka tumwiringire arashoboye kandi ikindi nanone nakuye mu magambo tuganiriye nsoza kandi meza nukwihangana nukudasubira inyuma nugutumbira imbere yego urakoze cyane kandi Imana iguhe umugisha tuzasubira ubutaha wasoza usenga kuburyo isengesho ukarituma rikagera ku bantu bareba kino kiganiro uri mu bibazo warucitse intege akongera agasubizwamo intege ikindi nanone wumvaga agiye kureba iruhande agahabwa imbaraga kugira ngo dusoze dupfundikiye kino kiganiro twakoranye Mana mu izina rya Yesu waravuze ngo ijambo ryawe ntabwo rizagenda ubusa ahubwo rizasohoza icyo waritumye dusengeye umuntu wese uteza amatwi iki kiganiro kugira ngo mwami Imana yacu uhaze kwifuza kwe birashoboka ko ari bugira icyifuzo akumva ko hari imbaraga zamuvana ku nzoga hari imbaraga zamuvana ku rumogi nk'uko twarunywaga hari imbaraga zamuvana ku itabi nk'uko natwe twarinywaga hari imbaraga zamuvana ku mukabari nk'uko twararaga mu kabari ariko turamusengeye mu izina rya Yesu dutumye y'imbaraga z'Imana dutumye y'imbaraga z'amasengesho dutumye y'imbaraga zihindura kugira ngo uwo muntu ahari zimuhindure mu izina rya Yesu turagushimiye kuko ubikoze kandi wihesheje icyubahiro mu izina rya Kristo Yesu tubyambaje amen.